Kirinyatsi zose, imivumo yose watejwe n'abagore uterwa n'ibyo bagufatiriyemo byose bituma utanyurwa n'umugore wawe, ugahora urarikira abandi bagore, ugahora urarikira abandi bagore, ukaryama utaryamye mu buriri, ukumva wabyuka kare kare ugatanga keya mu bandi bagore, ariko iwawe ntushobore kuyitanga. Ndi muganga Rutebuka, ndaguhumanuye imbaraga zose mbi n'ubushobozi bwose bw'abatware b'isi y'umwijima, mbagukuyemo. Humanuka, ndi muganga Rutebuka. Njyewe ibintu uri kumbaza ntabwo mbizi neza, ariko ikintu nibuka ni uko nibuka yuko boss yazanye umugore ubwa mbere, akaza n'uwa kabiri, akaza n'uwa gatatu, cyagiye wagiye Dubayi. Ibindi ntabwo mbizi. Umugore wa mbere, wa kabiri, wa gatatu? Umukobwa ntabeshyara. Kandi Njyewe nzana umugore wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu? Namuzanye ryari? Muzane muhe buryo? Nacyagiye mwarabwiye ngo njye kubasasira ngo n'abatekera koko. Umushyitsi wadusuye ntabwo yadusuye mu cyumba cy'abashyitsi. Yegeze wamusasiye mu cyumba cyanjye. Oya, ni Ibintu uvuga icyamabuja, ni ukuri kw'Imana. Ibintu uvuga. Oya. Mureka gushinze bubaye, uretse abanza gushinja. Anshinje he? Ubwo mufite ibyo muganira we hagati Ngaho yawe. nyumvira. Ubifite gihamya ibintu Nyumvira. uvuga, nta soni. Nkazinduka mu gitondo ndi kujya guhiga, naho nawe uri ngaho nyumvira. Uyu mukozi hari icyo gupfa kurya ari kukubeshya. Ntazi hano se. Reba, badutereje cyamunara, abana ntibakiga, naho wowe uba wibereye muri ibyo ngibyo. Ne? Nanjye ngo ndi guhigira urugo, naho sinzi ibyabaye. Hoya, urimo ni kwa mukobwa we. Oya. Wajya uvugisha ukuri ukareka Bose, reka n'izina ry'Imana ngo bwiye, si ubyibuka cya gihe umbwira ngo Ibi njye bintu ntabwo ndi kubatekera. kubyumva, sindi no Bana kubisa, basasira koko. sinamenya n'ibyo ari byo. None se Reba imitungo yose twari dufite ukuntu yanganaga, naho no kwirirwa ubisesagura mu bagore. Ngaho nsobanura ahantu byaba byaragiye. Uyu mukobwa arimo arakubeshya. Nimba igihe umuntu ntabwo kibaho, ntabwo umuntu ahomba, ntabwo umuntu ahombye umutungo, umuntu arahomba uwo ari we wese, bagahomba bigakunda, Imana yagira uko ibigenze kongera kunguka bikacamo. Ariko nimba yarakuzanye nk'umuntu yizeye, gira icyo ukora nyine. Urayimbaye? Nta kibazo rwose. Mabuja, njyewe ibintu uri kumbaza ntabwo mbizi neza, ariko ikintu nibuka ni uko nibuka yuko boss yazanye umugore ubwa mbere, akaza n'uwa kabiri, akaza n'uwa gatatu. Reba, uriya mugore uramuzi? Egera hano, reba, ni wowe ndi kubwira. Ah, ndimo Unama. ndareba neza. Unama neza. Uyu mugore uramuzi? Umugore ndamuzi, dusanzwe tuziranye bisanzwe. Uramuzi? Hey, Uyu mugore uramuzi? dusanzwe tuziranye bisanzwe. Uyu mugore uramuzi? Ndamuzi, dusanzwe tuziranye. None se kuzirana ni uku? Ha? Uyu ndaga ari indaya yawe, ndamwajyamanye. Uyu we wamubonye? Reba, uri kumureba? Muga. Reba. Aho bigeze rero. Ibi ni ibikubaha. Aho bigeze. Cyakoze mana wa mugabo we. Ringanira nayo, okay. Umanuka, ndi muganga Rutebuka. Kirinyatsi zose, imivumo yose watejwe n'abagore uterwa n'ibyo bagufatiriyemo byose bituma utanyurwa n'umugore wawe, ugahora urarikira abandi bagore, ugahora urarikira abandi bagore, ukaryama utaryamye mu buriri, ukumva wabyuka kare kare ugatanga keya mu bandi bagore, ariko iwawe ntushobore kuyitanga. Ndi muganga Rutebuka, ndaguhumanuye imbaraga zose mbi n'ubushobozi bwose bw'abatware b'isi y'umwijima, mbagukuyemo. Humanuka, ndi muganga Rutebuka. Mabuja, njyewe ibintu uri kumbaza ntabwo mbizi neza, ariko ikintu nibuka ni uko nibuka yuko boss yazanye umugore ubwa mbere, akaza n'uwa kabiri, akaza n'uwa gatatu, cyagiye wagiye Dubayi. Ibindi ntabwo mbizi. Umugore wa mbere, wa kabiri, wa gatatu? Umukobwa ntabeshyara. Kandi Njyewe nzana umugore wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu? Namuzanye ryari? Muzane muhe buryo? Nacyagiye mwarabwiye ngo njye kubasasira ngo n'abatekera koko. Umushyitsi wadusuye ntabwo yadusuye mu cyumba cy'abashyitsi. Yegeze wamusasiye mu cyumba cyanjye. Oya, ni Ibintu uvuga icyamabuja, ni ukuri kw'Imana. Ibintu uvuga. Oya. Mureka gushinze bubaye, uretse abanza gushinja. Anshinje he? Ubwo mufite ibyo muganira we hagati Ngaho yawe. nyumvira. Ubifite gihamya Nyumvira. ibintu uvuga, Nkazinduka mu gitondo ndi kujya guhiga, naho nawe uri ngaho nyumvira. Uyu mukozi hari icyo mupfa kurya, ari kukubeshyera. Ntacyo ari kukubeshyeraho, ntabwo ari kukubeshya ibintu bishoboka, ntabwo ari kukubeshyera. Niyo mpamvu mbona wazanye uyu muntu ntazi hano. Reba, badutereje cyamunara, abana ntibakiga, naho wowe uba wibereye muri ibyo ngibyo. Eh? Nanjye ngo ndi guhigira urugo, naho sinzi ibyabaye. Oya, urimo ni kwa mukobwa we. Oya. Wajya uvugisha ukuri ukareka Bose, kubeshya. reka Eh, n'izina asoni. ry'Imana ngo si ubyibuka cya gihe umbwira ngo Ibi njye bintu ntabwo ndi kubatekera. kubyumva, sindi no Bana kubisasa, basasira sinamenya n'ibyo ari byo. None se Reba imitungo yose twari dufite ukuntu yanganaga, naho no kwirirwa ubisesagura mu bagore. Ngaho nsobanura ahantu byaba byaragiye. Uyu mukobwa arimo arakubeshya. Nimba igihombo ntabwo kibaho, ntabwo umuntu ahomba, ntabwo umuntu ahomba, ntabwo ubizi. Aha ngaho ntacyo. Hey. Dore uyu mugabo ni umuvuzi, namuzanye kugira ngo adusobanurire. Wazanye umuvuzi hano? Ari kukubeshya, ariko uyu nguyu aratubwiza. Ngaho nakubwiza ukuri. Reka aze Nimba wamuzanye tumenye nk'uwo n'aho wizeye, tugiye. ngaho nakubwiza ukuri mba muzanye nk'uwo wizeye. Ariko ubundi uranze, njye ndi muganga Rutebuka. Muganga Rutebuka? Yego. Madamu uza gukuye he? Mvuye iwanjye, kuko njye mfite urugo, mfite umugore, kandi urabona ko ndi umugabo, ntabwo ndi umusore. Ku buryo mumbyusa mu gitondo cya kare kare gutya? None niba mumpamagaye sinari kubura kuza, hari ikindi imbere yewe? He, ntacyo noneho. Ahubwo se yampamagaye atakubwiye ko nje? Ntabwo yambwiye, ariko ubwo ntacyo, ikibazo afite gikemure. Nimba ari njye uri mu ikosa, ati Niba ugifite bimenyekane. yenyine se, cyangwa niba Njye ntabwo mbizi. Njyewe nzi ko nahombye umutungo. Umuntu arahomba uwo ari we wese, bagahomba bigakunda, Imana yagira uko ibigenze kongera kunguka bikacamo. Ariko nimba yarakuzanye nk'umuntu yizeye, gira icyo ukora nyine. Urayimbaye? Nta kibazo rwose. Eh, wowe kuki wakoze ikosa ryo kumpamagara mutabivuganye? Rwose muga, ntacyo nakubeshya, ibintu Icyo ni icya mbere, ni ikosa ribi, kuko uba utahaye umugabo agaciro. Ntabwo twumvikana kubera ko turi guhomba mu rugo, nubwo turarana ariko wagira ngo ntabwo turarana, kubera ibintu biri kutubaho natwe tutazi ibyo ari byo. Reba, twarahomye. Najyaga kurangura nkazana. Reba, ngiye kumva numva bateje na cyamunara, abana ntabwo bakiga nyine kubera ukuntu turi guhomba, nta kintu. Niyo mpamvu ntabwo turi kumvikana mu rugo. None se ko mbona hagati yanyu mudahuje, ninde uri bunyishyure ku gikorwa ngiye kugukora? Wambwiye ko nze kureba impamvu yateye uru rugo, ubukene murimo, mwari murabaga. Yaguhamagaye abizi ko agomba kukwishyura, kwishyura hari ikibazo? Uranyishyura? Muga, ibyo nahombye ni byinshi, nta kibazo, ndakwishyura. Ndemera ngo uzaguze mpamagarire imiryango, ariko nkwishyure, nta kibazo. Izi mbaka murimo rero, uranyumva neza, mutware w'uru rugo? Ndakumva neza. Nawe, izi mbaka murimo ni iz'ubusa. Mureke mbereke njye mbaho umurongo w'iki kibazo cyanyu, kuko byanga byakunda ndabimenya. Wakoreraga he imodoka? Wazicururizaga he? Ni hagana he Imodoka inshuro nyinshi nzitumiza Dubai, zikaza nkazitangira inaha mu Rwanda, nzikuye Magerwa. Ariko nyine urumva igihombo nyine kiri kugenda kiza gake gake, ariko ntabwo byagakwiye kuba intambara, ngo bibe intambara ku mukozi n'umugore we, ntabwo ari byiza. Eh? Nk'uyu mukozi nkawe uranshinja gute kuko? Eh? Uranshinja ushaka kunteranya n'umugore wanjye? Oya boss, ntabwo ari kuguteranya n'umugore, ni ukuri kw'Imana, ariko nawe Wewe urabyibuka. Gabanya, ngewe ceceka hano, nahageze ndikamara mbaka ndongera no kugira ibyo uvuga, kuko twe icyo tubereyeho ni ugufasha Abanyarwanda n'isi yose. Umuntu wese twiyambaje turamufasha. Aho kugira ngo murinde mwarwana, mwicane, muri kubona abagore n'abagabo bari kwicana mu gihugu cyacu, abandi bakicana hanze, muri Afurika bireze, no hanze i Burayi bireze. Mugagiye, ikintu ushaka kumenya cya mbere Ubwo njyewe ni ukumenya izo ndaya zaba zarantwariye imitungo, cyangwa uyu mugabo yaba yaranyanyagijemo iyo mitungo. Si kuri kubivuga. Nicyo kintu cya mbere nshaka kumenya. Ahaha. Ndashaka kumenya izo ndaya. Wumva se ko njyewe njya mu ndaya njyewe? Uzijyamo. Ntabwo njya mu ndaya. Iyi mbona Njyewe ntabwo njya mu ndaya. Utumva ibyo umukozi wawe avuga. Muganga se ngaha, reka Utumva ibyo muganga umukozi reka wawe muganga dusobanurire, reka muganga tuvurire. Muganga arahari, wamuzanye, si wamuzanye umwizeye se? Yego. Ngaho ntabwo ugira icyo agusobanurira. Agasigane Wumva niba njya mu kanyu ndaya. singakeneye. Ubwo yarakuze, yaguhamagara wari Munsi uhamagara kubera muzi. ko utanze. Njyewe ngo witwa nde harya? Nitwa muganga Rutebuka, ni ngewe rero. Iyi ngoni urayizi? Uzi icyo isobanura ingoni? Ntabwo nzi icyo ikora, byenda niwe uyikoresha, ariko byenda madamu yaguhamagaye abizi byose. Sinjye uyikoresha, ahubwo nubwo nyifite ariko irimo imbaraga zidasanzwe. Icyo nashaka kukubwira ngo uce bugufi, n'uyu mugore wace bugufi. Urwego murimo nuko mungana déjà, ntabwo muri abantu bo kwifata gutya muri gusigana biki. Urumva we afite ikibazo. Mu buriri gutya mwaraye? Afite ikibazo, ni uku nguku, ni uku twaraye. Urumva atari ikibazo se? Ni ikibazo gikomeye. Reka mbafashe. Wa mugabo we, nawe wa mudamu we, se ko uri gushinja umugabo nsanze ari we ubikora? Oya muga, ntabwo byakunda. Oya, Dubayi sono ndihabaga basheri. Oya, njyewe ntacyo ndi kwishinza, ntacyo numva. Okay, ari weho nawe umwerere kagaragare. Yego. Natwe nibyo dushaka. Noneho nzanira ibase hariya. Kandi ninsanga mbeshya ndamwirukana. Uramwirukana? Eh. Njye sinageze hano, ufite uburenganzira bwo kwirukana umugore. We, wamfashije kumushaka se? Ni uwawe, ariko aka None? kanya aho ndi hano. Njyewe mfite uburenganzira bwo kumwirukana kuko Ibyo nagize ni uburenganzira bwo uburenganzira kumuzana. bwawe. Njye sinaje None. gusenya cyangwa naje kubaka. Ubwo twunge niko ninsanga njyewe wambeshyera akaba ariwe biriho, ndamwirukana. Nisanga ari wowe biri hose, warakwirukana. Aranyirukana iwanjye se? Ehe. None uri bukora iki? Ubwo turicara hasi dusase agasambi tuganire. Okay, banzanira ibase rero. Bayikuzanire. Nzanira ibase hano. Bayikuzanire, ariko se mugaye gukuye he? Yanguye, njye ndi umunyarwanda. Yego, ndi umunyarwanda kandi ndahari umunyarwanda. Icyo kibazo ufite ni ikihe? Nzanire n'amazi hano. Reba icyo kibazo cyo kwirigura, ndi umunyarwanda. Zana amazi, zana amazi. Yagukuye he rwose ko? Muhungu wanjye, nzanire igitabo kiri hariya ku nzu, nzanire hariya. Yanguye he? Mugaye yagukuye. N'ibitari ibyo njye nta kibazo. Usanga N'ibitari mfite ikibazo rero, utuze, dore uwo mugabo mugenzi wanjye. Nduze. Ariko njyewe nzi ko nta n'ikibazo mfite. Icyo ngeneye si ko nta mahoro mu rugo rwawe. Amahoro nanjye ndayashaka cyane. Kandi nkeneye ko duhura nk'umuntu w'umugabo wateye imbere. Urabona, reba urwego uriho wari umaze kuba. Iyo umuntu ageze mu rwego rwo kuba ufite imodoka yari mu majerwa, ugenda ukaranga ukazana, si urwego rurerure? None si gusigara ugenda n'ibirenge, ndana silipa ufite. Ubwo urabona urwo rwego rw'ugeze aharirwo? Ni ikibazo gikomeye. Ariko ubundi ntabwo wambwiza ukuri mbere ikintu cyaguteye ibi bintu? Muga, nta kibazo mfite, nta kibazo mfite. Nta nubwo wanyongorera ngo umbwire ibintu biri hano, uri kwibona ko uri umwere, umugore wawe ni Iyo nza kuba naguhamagarira kukubwiza ukuri kwanjye kose, uretse ko ntari bukubeshye, ariko nta kibazo mfite. Ngiye singeneye rero ibyo umbwira, reka nikorere Nta ibyo kibazo mbona. mfite rwose. Wowe kora ibyawe, urebe nimba ari njye ufite ikibazo cyangwa ari madamu. Si byo byiza se? None n'inzu bagiye kuyigurisha. Rega umuntu aberaho kunguka no guhomba. Ujya ushaka kumenya uwo ndi we, sukira ayo maza, suka aho ugende. Suka muri ugende, gira vuba vuba. Shari mwana, reka. Suka mugende, genda. Ngende? Yego, ushaka kumenya uwo ndi we? Byaba byiza amenye uwo uriwe. Ngaho ndebe rero, njye ntabwo ndandukanye n'abiyitirira muganga Rutebuka b'iki gihe. Hari abantu benshi bari kugenda bakiyitirira muganga Rutebuka. Muganga Rutebuka wamubonye? Ndabona wemewe n'amategeko. Yego, urabireba? Ndabireba cyane. Reba n'indara nemerewe gukoreramo n'uturere twose nemerewe gukoreramo, utagira ngo naje mu rugo rwawe ndi umumami kimwe na bamwe rwisanga bari kudusebya, bakirirwa baragira some yibarwa. Hano nemerewe gukorera he? Muga, ndabona Birebe neza, ubirebe. Ndabona wemewe rwose. Ndabona wemewe, ugenda. Nemerewe gukorera muri Kigali hose. Nkurikije ibyo unyeretse, nkurikije ibyo unyeretse. Dore ngaka ibyangombwa nahawe n'ubuyobozi, dore ngibi. N'akarere ka Rubavu nako nemerewe gukoreramo, dore. Urumva? Wabirebye? Kuko njyewe ndabizi, amategeko ndayemera, ndanayubaha. Iyo maze kugera kuri iyi ngingo rero, ni naho mbera mbwira abantu bose, umuntu wese uri kumva amagara ngo nahamagaye muganga Rutebuka kandi atari njye yahamagaye, uwo muntu ntabwo turi kubigendanamo neza. Muganga Rutebuka ni njyewe uhagaze mu rugo rwawe. Barahari banyiyitirira ngo wamuhamagara ngo ni muganga Rutebuka. Njye muganga Rutebuka ngira nomero ebyiri, iyo wambamagaye yose uyizi. Hari abari gufata nk'ibi bintu gutya konje kubatabara gutya, bakagenda bagashyiraho amanomero yabo, bamwe bakazihamagara ngo bahamagaye muganga Rutebuka. No nta mpamvu, ngiye ngunda amahoro, kandi urabona urwego mfite, dore maze kugira imvi. Ariko ndashaka unyemurire ikibazo. Ikibazo cyongeye kugikemura. Kemura icyo kibazo rwose. Ariko umva ngusabe, ngimara kukwereka iki kibazo hano, ngusabye guca bugufi no gusaba imbabazi. Nisanga ari weho muri Dubayi, iyo wigiramo ngasanga ufiteyo agandi mabanga yawe, njye hano nanaguhana ni ukumanika hano hejuru. Oya muga, njyewe icyo nshaka ni ukuri, njyewe ntacyo nishinze. Ca bugufi hariya. Inde, yewe se? Kora mwaya amazi. Ye nyakoremo n'ibiganza ni Kora mwaya mazi. Ni umbwiye ko uri umugabo w'ukuri, kandi ko ibi bibazo biri mu rugo rwawe rwo kurara gutya, murara musubiranamo gutya kubera ibibazo muhuye nabyo, umbwiye Nkore mu ko mazi. Umbwiye ko uri umwere. Kora mwaya mazi. Enda koramo. Ngiye nkora mu mazi. Kandi wambwiye ngo uri umwere, wambwiye ko uri Njye umwere. nta kibazo mfite ariko. Nawe urakoramo, koramo agaragara wose ndagura. Nkoremo nkarabe cyangwa nkoremo gusa? Karabo, koramo. Si ibi ngibi? Karabo. Ndakarabye. Niba ari ngewe ikibazo kiriho kigaragare, bivuge. Ngaho noneho njye nimba ari jyewe kiriho kigaragare. Amazina yawe witwa nde? Njye nitwa Ndagijimana Jean. Shyiramo akaboko kamwe. Ndagijimana Ako Jean. ukoresha ni akahe? Yewe. Mbwira akaboko ukoresha. Njye nkoresha iburyo. Gakozemo rero. Ubwo wabwira icyo? Kora hariya. Ngaho koramo Gabanya nyine. iyo nduru. Koramo. Gabanya iyo nduru hano ngende. Batubwire. Sinakoze. Buretse kure, buretse gatoya, akira hano. Nda. Buretse ugenda ingendo nyinshi, ndebe izi ngendo ugendamo niba ziri amahoro. Zana akaboko ukoresha, karabo, niba ari ngiye ikibazo kiriho kigaragara. Nimba ari njyewe ikibazo kiriho kigaragara. Hagarara neza, sikuri gutitira. Ntabwo ntitizwa n'ikiza. Kandi uri mu rugo rwawe. Nta kibazo mfite. Wabanje ukambikura mugore. Uretse ndi kwambika umugore, se niwe waje kugutereta? Ntabwo ari wowe wagiye gusaba umugore? Njye wamusabye ndanamukwa. Ikibazo ndangiye no kukibona. Banza umwambike. Kandi ngikubonyeho, uretse rwose ibite byawe narangije. Kubera ko hari amafaranga ufite utereka umugabo wawe. None se wabona nibyo mwari mufite biri kugenda muga? Kandi mbona Warangiza hari amafaranga ufite utereka umugabo wawe. Warangiza amafaranga yose ukajya kwereka umugabo, ubona nibyo mwari mufite biri guhomba. Kumbe urampisha. Niyo mpamvu. Kumbe urampisha. Uretse mbubakira urugo rwanyu. Kumbe urafata Uretse ukashyira ku ruhande. urugo rwanyu, buretse aka kanya, buretse reba uriya mugore uramuzi? Egera hano, reba, ni wowe ndi kubwira. Ndimo Unama. ndareba neza. Unama neza. Uyu mugore uramuzi? Umugore ndamuzi, dusanzwe tuziranye bisanzwe. Uramuzi? Uyu mugore uramuzi? Dusanzwe tuziranye bisanzwe. Uyu mugore uramuzi? Ndamuzi, dusanzwe tuziranye. None se kuzirana ni uku? Uyu ndaga ari indaya yawe, ndabumwajyama. Reba n'ibintu by'umuntu. Ngaho ndebera, ubu se ntabwo none ari ibintu bigaragara? Ntabwo ari ibintu bigaragara, none urongera Amagambo ubeshye. make wambamagaye. Buretse, uyu mugabo, uyu mugore uramuzi? Ndamuzi. Uri kumureba? Ndamureba. Uyu mugore munini? Ndamureba. Ukumureba? Ndamureba. Uramureba? Uyu ni uwa mbere, kuko ndacyabona n'abandi, uretse. Uyu mugore noneho ko yanzaniye, niko madamu? Oya, buretse abyerekane byose. Si wambwiraga ko utazi ibyo ari byo se? Ntabwo wambwiraga ko utazi ibyo ari byo? Ko madamu. Buretse atwereke muga, twereke n'ibindi, twereke abo bagore cyane cyane nibo nshaka kumenya, menye ngo imitungo yanjye yagiye hehe. Uretse. Niko. Oya, wititira, ubaye uretse, buretse nicyo cyamuzanye, Ndi buretse kubona nubwo akugaragaze. uri uvanga imodoka zarahiye, Buretse nk'inganda zahiye. akugaragaze, akugaragaze. Siko ndi kubona wowe nda Wemera n'amafaranga gase. ufite. Buretse akugaragaze turebe. Kubona nda n'amafaranga ufite. Asa muga, uyu mugore umumenye gute? Uretse wambwiye ngo uri umwere. Ntabwo biri bukunde. Urugo rukena gute? Ndi muganga Rutebuka, kandi nubakiye abantu benshi, nawe ndakubakiye. Ca bugufi, kuko warangije kugaragara kuri umu babyeyi. Imbaraga zanjye zose ngurana nazo, uru rugo rurasenyutse. Uru rugo rwari rumaze gukira. Bari bageze ku rwego rwo gutunga amamodokari, gucuruza amamodoka, umugore agenda hanze kurangura. None dore urugo rurakenye, rugeze n'aho basabiriza, ndetse n'inzira iragurishijwe. Uyu we wamubonye? Reba, uri kumureba? Muga. Reba. Aho bigeze rero. Ibi ni ibikubaha. Aho bigeze. Cyakoze mana wa mugabo wenjye ntacyo nakongeraho. None wajya mu buraya? Gusa warakoze. Wajya mu buraya ngo Muga. Warakoze. ugatera Uri umugabo mugenzi wanjye, rekeraho. Watera imbere. Rekera aho ngaho. Bagaragaze bose. Ibyo ndabyemeye rwose. Urabahakana se? Uretse ndebe n'umugore wawe. Oya, ndabyemeye. Uretse. Ahubwo ndebera Uretse. umugore. Gabanya akanywa. Ndebera umugore, ariko nemeye rwose, nemeye. Gabanya, hagarara neza, hagarara. Muga. Nahamagariwe kwerekana imbaraga zidasanzwe, kandi nicyo ndiho, kandi niwo muhamagaro wanjye. Ndi muganga Rutebuka Mbanga muri bintu byose. Umuntu wese ufite ikibazo, cyaba icy'uburwayi, cyaba icy'ubukene, byaba iby'inyatsi, abantu bose bari gucuruza bigahomba, abantu bose babayeho mu ngo nabi, bari gusubiranamo, ndi muganga Rutebuka, ndahari, nicyo nahamagariwe. Iyi ni ingoni y'ubutware, kandi ni ingoni ifite imbaraga zidasanzwe, ko nta kintu kirimo. Umugabo ari he? Ndi butange kuri weho wa mugabo we rwose. Uyu mugabo ntabwo nshobora kumuha imbabazi. Wambabariye koko. Ntabwo kukubabarira bituma ibyanjye byabuze bigaruka, ntabwo bituma abana banjye basubira ku ishuri, ntabwo bituma nongera kubona amafaranga yo kongera gusubira kurangura. Nta mbabazi ndi buguhe. Muko, yewe, yewe, yewe muko, uko si yewe muko, zana amazi hano, zana hano. Urumva aricyo ngiye kugufasha. Ngiye ndi kugenda, kuko ngewe ngira abantu benshi mba ngeneye gufasha. N'ubu ho ndi hano, harimo abari kwitotomba ko nabuze ubwo mbafasha. Umva telefone uko ziri gusona buri kanya. Ari hanze y'igihugu barangeneye, i Buraya barangeneye, mfite abantu benshi muri Amerika ngeneye gukorera, hirya no hino ku isi yose, hano mu Rwanda barahari benshi. Uranyumva? Yego. Reka ngo rero ngibyo ngora ngo umanire umugabo wawe, mukureho izi nyatsi yatewe n'izi ngeso yirirwagamo baba abagore. Uri kubyumva? Ahasigaye, uri kunyumva? Ibindi mujye inama. Mbese muguramo hano umuti utazatuma yongera gusubira mu bagore? Kandi aribyo ngiye gukora. Nimba umuha umuti utazatuma yongera gusubira Amugarurire mu bagore. ubwenge. Suka hariya. Ugiye kunyuhagira se? Inde? Wowe. None nda nugushaka gukira. Uburyo nkarabye umuntu w'umugabo. Ndagushaka gukira. Hmm? Ndagushaka gukira. Urankarabye. Ngira niba udashaka gukira nigende. Umuntu w'umugabo urankarabye. Ndagushaka gukira iyo myaka yose n'imikoshi yose kuri. Ntabwo ndashaka kuyikira, ariko utankarabije. Ibyoya ngenda kuvura uko ngomba kukuvura. Rwose ndakuvura ngiye iruhande. Umuti wa mbere. Mbwira nigendere Nta kibazo, rero. nta kibazo, mvura. Oya, mbwira nigendere. Mvura rwose. Umugore wanjye ndamukunda, ntabwo namureka. Ngiye mfite abantu benshi hano, ndangana nusi mfite abantu benshi bangeneye. Ni wowe si watuma ndakuvura. Ca bugufi kwanza. Ca bugufi. Fata ku ngoni y'ubutware, fata. Imyaka yose n'imikoshi byica iterambere, rekura. Byamara kwica iterambere bikica ubuzima bwose bw'urugo. Ubundi abantu bose baca bugufi bakajya barareka ko twahawe imbano zo kuvura, bakareka tugakora ibyo dukora, ariko bataretse kurinda abaturwanira. Ngiye kuguhumanura iyi mikoshi yose n'ibi bintu byose bihora bigukoresha, bikujyana mu nuza uryama, wara aho uryamye ukumva uri kurarikira ibintu bikomeye. Reka nguvure. Egera hano inyuma gatoya, haguruka, gera inyuma gatoya, hagarara, pfukama, shutama gato. Okay, ringanira n'iyo ngo niyo ubutwara, ringanira nayo. Okay, Manuka, ndi muganga Rutebuka. Kirinyatsi zose, imivumo yose watejwe n'abagore, uterwa n'ibyo bagufatiriyemo byose bituma utanyurwa n'umugore wawe, ugahora urarikira abandi bagore, ugahora urarikira abandi bagore, ukaryama utaryamye mu buriri, ukumva wabyuka kare kare ugatanga keya mu bandi bagore, ariko iwawe ntushobore kuyitanga. Ndi muganga Rutebuka, ndaguhumanuye imbaraga zose mbi n'ubushobozi bwose bw'abatware b'isi y'umwijima, mbagukuyemo. Humanuka, ndi muganga Rutebuka, ndaguhumanuye. Si wowe wa mbere, abo maze kuvura ku isi ni benshi, kandi iyi mirimo ndasaba Imana ngo izayimbembere. Singeneye kuzayihemberwa n'amaboko y'abana b'abantu, ahubwo nzayihemberwe n'Imana.